Reka tubashimire abaduteze amatwi. Nitwa Nzungu Gadi, ndi umwe mu bavugabutumwa bemera ubugorozi n'ivugurura. Akaba tugiye kuganira ikiganiro kirebana n'amagara mazima. Aya masaha mbere yuko dusenga rero tugiye kwirebana n'ibirebana n'amagara mazima, twigana akamaro ka karoti. Kadusenge. Turagushimye Data wa twese, waraturemye udushyira mu isi, ducumuye udutangira umwana wawe ngo ducungurwe, utubeshejeho mu mubiri no mu mwuka, izina ryawe rihimbazwe. Tugusabye kutuba hafi ngo uduhe ubwenge, uduhe imyumvire, uduhe gusobanukirwa, buri wese ahinduke umurinzi w'ibye nabe ndetse nawe ubwe. Ijambo ryawe riduhe inama, natwe tuzemere, ubiduhere mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kuganira gusa ibirebana n'akamaro ka karoti. Ku bantu bazi Imana kandi bayumva bakamenya n'ijambo ibyanditswe byera, Imana niyo dukesha byose. Yaraturemye muri Zaburi 139, umunyezaburi yari abizi. Itubeshejeho muri Zaburi 145 umurongo wa 9 kugeza 21, umunyezaburi yarabibonye. Ibyo yaturemeye byo kutubeshaho ni Zaburi 104 umurongo wa 13 kugeza 16, akamaro kabyo. Ngiyi impamvu itumye tugiye kuganira ku birebana na karoti, kuko Imana mu kuturema ntabwo yapfuye kurema gusa, ahubwo yaratekereje. Niyo mpamvu n'abayemera kandi bakayizera bemera ko no mu byo yapanze hari icyo bibamariye. Mu kuturema rero umunyezaburi yaranditse ati, ndagushimira ko naremwe mu buryo buteye ubwoba kandi butangaje. Zaburi 104 umurongo wa 13 kugeza 16, niyo yatanze imigezi, itanga n'ubwatsi bwo kugaburira amatungo, ndetse ishyiraho n'imboga zo kugaburira abantu, ishyiraho ndetse n'amavuta n'imitsima byose. Ibyo byerekana neza ko Imana hari icyo imariye abantu. Mu byo tuvugaho rero uyu munsi turaganira kuri karoti. Karoti iri mu bwoko bw'imboga zerera ikuzimu z'ibinyabijumba. Akaba rero imboga zigizwe n'amoko 5. Akaba mu mategeko abigenga imboga hafi ya zose zitemera guhuzwa n'imbuto, ariko akaba icyo tugiye kuvuga gusa ari akamaro ka karoti no kwerekana indwara ivura. Karoti ni kimwe mu mboga ariko zerera ikuzimu. Ahanini cyane ikunda kugira ibara ry'umuhondo, nawo iryo bara ry'umuhondo akaba ari cyo rimaze. Akaba rero ikimaze mu mubiri, ndavuga nko ku bintu 20, nubwo ndiwe ntabirangije mu kamaro kayo. Ibi ngiye kuvuga biboneka mu gitabo cyitwa Mange Egerise cyangwa se rya kandi ukize. Ubwo bivuze ngo ibyo kurya bikwiriye kutubera umuti. Ingorane abantu bagize ni ukurya ariko batazi ibyo barya ibyo ari byo n'akamaro bibafitiye cyangwa akaga bibateje. Icya mbere dukwiriye kurya ariko umugambi ari ukugira ngo nk'uko dukwiriye kurya kugira ngo tubeho, ntidukwiriye kurya kugira ngo ntidukwiriye kuberaho kurya. Karoti iyo iriwe y'ubwayo gusa mu mubiri ikimaze, buri wese imufasha kwikingira indwara, bitewe n'uko ibarirwa mu byo kurya byongera amaraso, ariko ikagira n'inkingiramubiri cyangwa se vitamine C zituma indwara zitatuvogera. Ibarirwa mu byo kurya bikingira indwara. Icyo ni kimwe. Ntigarukiye aho gusa, ahubwo yongerera ubushobozi imyanya inoze ibyo kurya cyangwa se igogora. Ibyo ni igifu, amara, umwijima ndetse no mu kanwa. Aho hantu h'ubwaho gusa bituma abantu benshi cyane iyo bayiriye ntibatumba, iyo bayiriye ntibitinda mu nda. Ubwo ni akamaro kayo ifite. 3, yongera ibyo bita imyunyu ngugu, ibyo bita sere minero mu Gifaransa, ariyo myunyu ngugu. Umurimo wayo ni ugukoresha ingingo neza kugira ngo zishobore umurimo wazo. Ifite ikintu cya 4 cyitwa kongera amaraso. Amaraso y'ubwayo gusa agizwe n'ibyo bita insorontuku, globule rouge. Umuntu uyafite neza akwiriye kuba afite hagati ya litiro 4 n'ibice 2 na litiro 5. Muri yo hagomba kuba harimo insorontuku zigera muri miliyoni 5. Iyo umuntu yaryamye ntasinzire neza, ahombamwo
ubwo kuva saa 3 kugeza saa 11 iyo umuntu atabonye ibyo bitotsi bihagije azimiza ibihumbi 800 by'insorontuku. Niyo mpamvu no gusinzira ku gihe kandi neza bikwiriye buri munsi. Ikaba rero yongera amaraso mu kuyarema. 5 yongera igikuriro icyo bita croissance. Akaba umuntu akeneye gukura, ariko abantu benshi cyane bibwira ko ari umwana ukura gusa, ariko umuntu akura buri munsi nk'uko asaza buri munsi. Icyo akoze, icyo avuze, icyo atekereje hari ahasaza. Niyo mpamvu umuntu akeneye igikuriro cya buri munsi. Nubwo igikuriro cy'umubiri gusa gikenewe mu myaka hafi 27, ariko mu buzima busanzwe ijisho rirasaza, akanwa karasaza, iryinyo rirasaza, ibintu byose haba ari ukuntu bikura kandi bigasaza, bikeneye gusimburwa buri munsi. Karoti rero yongera igikuriro. 6 ni inshuti y'amagara y'amara. Amara y'umuntu agizwe n'imigabane 2, amato n'amanini. Akaba amato ashinzwe gusohora imyanda itagogowe itabwinjira mu maraso. Amato akaba ashinzwe kugogora ibijya mu maraso ngo bitunga umuntu, ariko karoti ni inshuti magara y'amara. Ikingira ibintu bibiri bikomeye cyane, ibuza abantu kugira impiswi cyangwa se kurwara indwara y'impiswi, ariko ikanarenga ikongera igatuma abantu batagwara impatwe. Ibyo ni ikindi kintu karoti ifite cya 7. Icya 8 itera kwituma neza. Ubwo iyo umuntu yitumye arabanguka cyane, ntabwo abanza gutindayo, tiyinekera kenshi. Abarya karoti bituma neza. Tukaboneraho no kubwira abatabizi neza ko kwituma neza umuntu abigwigwa nuko yituma 3 ku munsi. Igihe cyose wituma rimwe ugomba kumenya ko ijwi ritabaza ritangiye ry'umubiri, iyo usibaho ubwo ikibazo kiba cyamaze guhaguruka. 9 irinda amara kuziba no kubora. Amara y'umuntu ashobora kubora bakayakeba, ashobora no kuziba akimfundikanya, bigatuma abantu benshi cyane batamenya icyo bitwaye. Ariko amara yawe karote irarinda kuziba no kubora. 10 ikiza ibisebe mu gifu, mu mara no ku ruhu. Ubwo bivuze ngo ishobora kuvura ababazwe, ishobora kuvura abakomeretse, ishobora kuvura abarwaye izo bita resiricere mu mara no mu gifu. Akaba rero ari akamaro kayo. 11 ifasha umwijima n'agasabo k'indurwe gukora neza. Aho nta kandi bakamahirwe nayo, akaba ndetse yitwa n'inshuti y'umwijima, bayita midi fois. Yarangiza bitumye ngo abantu bakure kuyibona, cyane cyane mu gihe ngiki cy'umuruho, cy'impagarara, cy'umutekano muke, cy'imirire mibi, cyo gusonza kwinshi n'amavuta menshi. Abantu bakeneye karoti. 12 yoza amaraso, nicyo bita depuratif. Amaraso y'umuntu bitewe nuko azerera mu mubiri aharwaye n'ahanduye, ajya agaruka mu mutima yanduye. Ifasha rero umutima gutuma amaraso yongera gusubira mu mubiri yoze neza. 13 ikingira inkorora no kuyivura. Bituma karoti, icyo ni akamaro kayo, abantu bakunda kwirya ntibakunda kurwara inkorora. 14 ikoresha neza imyanya yo kwihagarika, iyo bita systeme urinaire cyangwa se appareil urinaire. Arangiza iyo myanya nk'uruhago, impyiko, imiyoboro yose isora inkari, ikeneye karoti kugira ngo nibura mikeze cyangwa se utuntu tumeze nk'uturandarigi dushashemo tumere neza. 15 itera kuryoherwa, ni aperitif. Bituma ibyo uriye uryoherwa, bigatuma muri wowe udahendahenda kurya, ukagira apeti nziza itatoranya, itahendahenda kandi iza ku gihe. 16 yongerera umubiri kugubwa neza, ibyo bita bien-être. Hari abantu ubona ukabona ataseka, afite ikizizi, yumva yiyanze, ariruhutsa kenshi, yumva afite umunaniro. Akaba rero karoti ituma umuntu amererwa neza. 17 itera itoto no kurinda iminkanyari. Ubwo bivuze ngo ishobora gukingira babandi basaza ubusabusa, bahorana umubabaro, bakuze banze, ababwirirwa kenshi, abantu ubona mu mibiri yabo batagifite itoto. Rikaba rero itera umubiri guhora unese. 18 yongerera umubiri ubutaraga karemano, ibyo bita ubutaraga karemano. Ubwo ni ukuvuga ngo umubiri ntabwo wongererwa abasirikari, ahubwo ubuzi kubiremera. Akaba rero karoti ntabwo ishaka ko bazakongerera kwa muganga abasirikari, ahubwo ishaka ko umubiri ushobora kubikorera bakwiranye n'igihe. Ibyo biba bivuze ngo iki? Muri miliyoni 5 z'insoro z'amaraso, muri miliyoni 1 haba harimo 1000 cy'abasirikari. Akaba rero karoti iyo iriye ari imbisi uba wongerereye ubushobozi
umubiri bwo kongera kwiremera abasirikari hakurikije abaguye ku rugamba. 19 irinda imyuka myinshi mu gifu no mu mara, gutura imibe, gusura kenshi, kumva wuzuriranye, ikaba rero ibikingira ugahora uzibutse hose. 20 yica amoko menshi y'inzoka. Ubwo muri kumva ko karoti ibaye ubutunzi bukomeye, akaba mu kwica amoko menshi y'inzoka harimo nk'inzoka bita teniya, hari inzoka bita ankylostome, hari trichocephale, yitwa oxyle n'iyitwa ascaris, n'izindi nzoka ziba zikomoka ku moko y'ingurube cyangwa se mu myanda y'ingurube. Ibyo ngaka akamaro ka karoti, ngiyi impamvu abantu bayirya nubwo baba batarwaye, baba bikingiye. Rero reka twongere tuvuge noneho ni ryari umuntu akwiriye kuyirya, igihe noneho byihutirwa nk'itegeko ryo kuvura. Hariya kwari ukwikingira, ni ukuyirya ngo tuyikunde, kuko buri kintu ntabwo gikundirwa ubunini cyangwa isura, ahubwo gikundirwa akamaro kacyo. Karoti rero ivura izihe ndwara? Mu ndwara twagerageje gusonzoranya twiyambara cya gitabo cyitwa Manger Guérisser, paje yacyo ya 351, 352 na 353, ivura by'umwihariko indwara 19. Ni umunaniro mu mubiri no mu ntekerezo, ibyo bita asthenie. Iyo ndwara y'ubwayo umuntu yumva yiyanze, kugenda atabishaka, kuvuga atabishaka, afite ubute bwo gusoma, adashaka kuganira, arabikeneye. 2 igikuriro gike cy'ingingo n'abana, twari twabivuzeho. Abana barayikwiriye kugira ngo bagire igikuriro, ariko tukisegura umutobe wayo ukwiranye n'abana bavutse badashyitse, ariko abavutse bashyitse bo bawemererwa mu mezi 9, aho imboga ziba zikenewe mu mubiri wabo. Akaba rero aricyo karoti imaze. 3 igabanuka ry'imyunyungugu. Iyo umuntu abura imyunyungugu mu mubiri arakeneye karoti. Niyo mpamvu ku ndwara ya 4, indwara z'amenyo, izo bita carie dentaire, igihe amashinya abyimba, azamwo amashyira, azamwo amaraso, abyimba y'ubwayo gusa, abora, amenyo acika, umuntu akeneye karoti cyane cyane ayihekenye. 5 karoti ifite akamaro ko kongera amaraso igihe yabaye make. Iyo umuntu yagize icyo bita anemie, agera ibizungera, atumva atarengeje mbiga, afite kwiraburirwa ko mu maso, icyo gihe cyose umuntu aba akeneye karoti mu kongera amaraso igihe yabaye make. Kuribwa mu mara, hari igihe kibaho umuntu akaribwa n'amara, akaba rero karoti ishaka ko umuntu mu mara hatongera kumurya, yarangiza mbese ibyo kurya bikanyuramo neza, umwuka ukabamo neza, amaraso akanyuramo neza, ukituma neza, bitewe n'uko karoti ari uko imeze. Irinda umuntu impatwe. Iyi mpatwe ari nayo nkomoko yo kurwara amara, kurwaramo ibisebe, kurwara hemoroyide cyangwa karizo, ibi byose bikeneye karoti. 9 ni impiswi ku bana no ku bakuze. Iyo mpamvu uyitetse, wayirapye cyangwa ukayirya cyangwa ukanywa umutobe wayo, waba uri kurinda impiswi ku bana ndetse no ku bakuze. 10 ibisebe mu gifu no muri cyo bita duodenum, ni umunwa w'igifu ugana mu mara. Uwo harakenewe iyo hari ibisebe, karoti irabivura. 11 indwara zo mu buhumekero, nk'igituntu, inkorora idakira n'ubuhwima. Ibyo karoti irakenewe mu muryango kugira ngo nibura hari abantu benshi cyane batajya bamenya aho bakura igituntu, ariko nibura ahantu 3 hakomeye, ni ugukorera hari umukungugu mwinshi, ni ukubwirirwa kenshi ukagira amaraso make, ni abafite imyizerere ibasaba kwihotora kenshi cyane ngo bari kwiriza ubusa ibirenze rimwe mu cyumweru, bajya bagira amaraso akennye bakazaza kurwara igituntu. Abandi ni ababana n'abakirwaye maze bakacyandura, abandi ni abanywa itabi cyangwa abaturanye n'abarinywa. Akaba rero burya karoti irakenewe kugira ngo abantu be kurwara igituntu. Akaba rero karoti ari nziza ku birebana n'indwara z'ubuhumekero, inkorora zidakira ndetse n'ubuhwima. Ku cya 12 indwara zo gufuruta, aho umuntu akora akumva akabyimbagiranye akishimagura, karoti irakenewe cyane. Niyo mpamvu abantu benshi cyane bayizi nk'ubutunzi bukomeye cyane bushobora gutuma amaraso y'umuntu agenda neza kandi akamera neza, ndetse ikaba ikingira rubagimpande. Rubagimpande ni indwara ishobora kuba amoko 100 mu muntu, yatera ibinya, kumva winaniwe ndetse byinshi.
ni amoko agera mu 100 mu gitabo cyitwa cyo bita La nature votre santé. Kubyimba ingingo iyo bita gute yarangiza nta kundi twahita nuko iboneka cyane ku bantu bashaje, abarya nyama, abanywa amata menshi n'abarya amagi. Akaba rero abantu benshi cyane bashobora kugira icyo bita gute igihe hari ama acide yasaziye muri bo agahinduka amazi mu ngingo. Akaba rero karote ikora ibyo bintu. Ku cya 13 karote imaze mu kuvura ni uguhembura umwijima n'agasabo k'indurwi. Umwijima ni urugingo rupima 1 kilo n'igice. Ni urugingo rutari mu igufa na rimwe. Ni urugingo rushinzwe kuba nyina w'izindi. Umwijima ni urugingo rukunda amahoro, rukunda gusinzira, rukunda amazi, rukunda imbuto, kurya 2 ku munsi, amavuta make, umunyu muke ndetse no kuruhuka. Akaba rero abantu benshi cyane iyo batabizi umwijima ashobora gufata nabi, ariko karote ni inshuti y'agasabo k'indurwi ndetse akaba n'inshuti y'umwijima. 14 kweruka k'uruhu, ibyo bita ikitere. Ni igihe umuntu ubona yarwaye umwijima, maso agahinduka umuhondo, uruhu rugahinduka umuhondo. Ku bana bakagwara icyo bita kaneki, bibuze bitewe ahanini cyane n'ibyuririye mu kubura vitamine A cyangwa feri yasaziye mu maraso. 15 karoti yongera amashereka. Amashereka umugore arakeneye, ashobora kuyabuzwa n'ihererekanyamurage, yayabuzwa n'inzara, yayabuzwa no guhangayika, yayabuzwa n'indwara y'inzoka. Akaba byonyine ubwabyo gusa nk'abagira ankylostom bashobora kubura amashereka. Ku bw'ibyo rero yongera amashereka. Kuri 16 k'indwara bavuza karoti ni indwara z'uruhu. Ni nyinshi, harimo nk'iza ibihushi, hari izo bita psoriasis aho umuntu yishimagura agatamuka, hari ibindi byinshi cyane nk'ubugora, hanyenya amazi. Yarangiza hose karoti irakenewe mu kuyirya no mu kuyisiga. Niyo mpamvu kenshi mubona abenshi barakomeje no kwivumburamwo amavuta yo kwisiga. 17 karoti ivura inzoka zo mu mara by'umwihariko imanika. Akaba twagerageje kubivuga, ongera ubikurikirane neza. Inzoka bita runwa ariyo bita ascaris, inzoka bita oxyle ikunda kubutunyo, ndetse ishobora no gukora ishyano, ikaba ishobora yinjiye muri nyababyeyi, ishobora kuyidika imunga kugeza ubwo amaherezo bazayikuraho. 18 ni indwara z'ibyuririzi n'izimunga ingingo. Ni ukuvuga ngo abantu benshi cyane bafite indwara za infection. Yarangiza bamwe ni ibicurane, abandi ni intandamyi. Ni byonyine ubwabyo gusa ni ngombwa gutekereza neza ibi bintu bikurikira. Impamvu ni uko ifite indwara, ishobora gukingira indwara z'ibyuririzi. Bivuze ngo ntawagwara infection yarangiza byonyine ubwabyo gusa ngo ayoberwe cyangwa se arangare maze azirware, kandi yarakwiriye kubona karoti akayirya. Karoti rero nk'ubutunzi bwiza, karoti nk'umuti mwiza, karoti nk'imboga ziguze make. Ntabwo dukwiriye kuzikura kure cyangwa se ngo twicwe n'indwara ivura kandi aho iwacu tuzifite. Umuntu yazihingira, yarangiza akaba ari kimwe mu bintu bikomeye cyane dushobora kuzirikana. Niyo mpamvu karoti muri ibyo bintu 18 ku cya 18 twari tugezeho. Reka muzirikane neza ngo karoti burya ni ubutunzi bukomeye. Akaba ku cya 19 ikingira gusaza vuba n'iminkanyari. Urumva ko ubwo yongerera abantu itoto, akaba rituma kwa kundi ivugurura amaraso, kwa kundi yongera abasirikari, kwa kundi yongera amaraso, kwa kundi yongera ubuzima, bituma uruhu rw'umuntu ruba runese, rworoshye, rutuje, imitsi irimo nta rubange impande irimo, nta mazi arimo, hose ifite itoto ritoya cyane. Uko karoti rero imaze, ariko tuzirikanye ibindi maze muri cya gitabo page yacyo ya 251, akaba ifite akamaro ko gukingira kansere y'amoko 7. Kansere nibyo bita gonflement de cellules exagéré. Nuvuga ngo ingirangingo zawe iyo zikuze zikarenga urubibi, ntizigarukira aho Imana yari yarageneye ko zikura, zishobora gufata parcelle y'izindi. Yarangiza izo selire cyangwa se izo ngirangingo fatizo, iyo zikuze zikarenza urugero, noneho haba kubyimba. Zishobora kuba iz'amaraso, zaba iz'imihore, ndetse zaba n'iz'imisokoro. Hari impamvu nyinshi yatuma umuntu agwara kanseri. Karote rero akaba aho ishinzwe y'ubwayo kurinda ngo utahagwarira kanseri. Ahambere ni mu bihaha. Mu bihaha ho ubwaho gusa, ku bantu babizi dufite ibihaha by'amoko by'imigabane 2, iburyo n'ibumoso.
icyo gihaha umurimo wacyo nacyo gishinzwe kuyungurura cyangwa se kugogora umwuka duhumeka ngo gikuremo uwanduye umwiza bita oxygene uvangwe n'amaraso yarangiza avuye mu mutima amaze koga maze ajye mu mubiri umuntu yumve aguwe neza. Ibyo bihaha bikeneye amazi menshi umuntu anywa ariko bikeneye na karoti nk'imboga. Ndagira naho nti aho ngaho ngibyo ibintu byari bikenewe kuri karoti akaba ikingira kanseri y'igihaha. Tigarukira aho gusa mu maraka ako bita larynx yarangiza nayo ishobora gutwara kanseri cyane cyane ku barya imbombo kenshi abagwara za angine kenshi abantu bakunda gutinda kunywa bakatinda mu runywero yarangiza imihogo igahora itosemwo bitakwiriye yarangiza abakunda kurya ibintu by'amasose gusa ariko ntibarya ibyo kurya bikomeye bisaba kumiraza no gukanjakanja abo bose bahura n'ikibazo cyo kurwara indwara zo mu muhogo. Akaba rero karoti ibereyeho kuvura indwara ya kanseri yo mu maraka. Noneho ntibigarukira aho gusa ahubwo hari andi mahirwe dufite nuko karoti ivura kanseri yo mu muhogo yo bita esophage, iyi nzira iva mu kanwa ijya mu gifu akaba ikingira kanseri y'igifu. Noneho ntigarukira aho gusa ahubwo kanseri n'ubundi karoti ikavura iravura kandi igakingira kanseri yo mu mara manini yo bita gros intestin aba magufi ariko akaba manini. Ntigarukira aho gusa iramanuka karote ikavura kanseri yo mu mura yo bita rectum ahantu hanyura umwanda uvuye mu cyo bita sigmoide aho usohorera mu gusohora ngo uzasohore hanze ugiye kwituma aho hantu naho kanseri karote ihakingira kanseri. Noneho ntigarukira aho gusa ahubwo igakingira na kanseri yo mu ruhago aho amazi ahurira aturutse mu mpyiko zombi iy'iburyo n'iy'ibumoso. Ibi ngako kamaro ka karoti. Rero bavandimwe kandi namwe batumva reka twongere tubasubiriremo ifite akamaro mu buryo ikwiriye kuribwa ku bw'umunaniro igakura umunaniro mu mubiri no mu ntekerezo igikuriro gike cy'ingingo n'abana igabanuka ry'imyunyungugu indwara z'amenyo amaraso kongera amaraso yarangiza kuribwa mu mara ibyuririzi byo mu mara yarangiza irakenewe rero ngiyo karoti. Rero bavandimwe akaba kwari ukubereka neza akamaro ka karoti. Reka rero tuse n'abakomeye duse n'aberekeza kuri iyi ngingo ari ukuvura inzoka urya ebyiri mu gitondo ubyutse utaranywa amazi ukabikora iminsi 7 ushobora kunywa umutobe wazo yarangiza ukamenya neza ko karoti ni ikiribwa cyiza cyerera ikuzimu cyerera amezi make tigihenze gifite ibara ry'umuhondo gifite akamaro kenshi mu muntu hafi mu mpagarike yose cyane cyane mujye mwibuka ko icyongereye amaraso kiba gitunze impagarike y'umuntu yose kandi igabanuka ry'amaraso ni igihombo gikomeye cyane. Niyo mpamvu giye muzabona karoti yaba hihingwa mwamunye amahirwe ahiremye mu isoko ni amahirwe kuyibona ku meza ni akarusho ivura amaso ituma umuntu areba neza iri mu bintu bivura indwara z'ibyuririzi nk'uko mwabonye ndetse ifite ibyihuzwa nazo nk'inzuzi z'ibihaza tungurusumu nayo ubwayo gusa bikavura intandamyi yabaye yigize hanga harya. Rero bavandimwe tubifurije mwese kumva gusobanukirwa kumenya no kugira ngo mwongere muzirikane ngo Imana yaradukunze kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ariko Imana yavuze ngo turebe umuntu dusa icyo Imana ishakira umuntu ni byiza icyo Imana ishakira umuntu ni ibintu bine ni amagara mazima icyo ni kimwe ni imico myiza icyo ni ikindi ni akamaro mu isi ni icya gatatu ni ubugingo buhoraho ni icya kane. Ibyo bintu umuntu uzi kubikorera ku isi yitwa umunyabwenge. Niyo mpamvu twiga ibyanditswe byera kugira ngo dusobanukirwe neza. Impamvu twiga ibyanditswe byera ni ukugira ngo dusobanukirwe neza. Ibyanditswe byera byereka umuntu Imana, ibyanditswe byera byereka umuntu Satani, ibyanditswe byera byereka umuntu icyaha, ibyanditswe byera byereka umuntu ubukiranutsi. Niyo mpamvu mu bukiranutsi rero harimo ibyo bintu bine ni ukumenya uko wategura ngo ugire amagara mazima, ni icyo wakora ngo ugire imico myiza, ni icyo wakora ngo ubigire akamaro mu isi, ni icyo wakora ngo uzabone ubugingo buhoraho. Tubifurije mwese mu izina rya Yesu. Amen.